Fresh ameze neza. Abantu tubanye kuri channel 230, ewana nizere ko ibintu bimeze fresh, ndimo ndabatamo utuntu tumeze neza, VPN zimeze fresh. Ewana ndizera ko nta muntu ufite ikibazo cya VPN, ngo iki n'ibiki, nizere ko ibintu bimeze neza. Noneho sasa rero ejo ku bantu bankurikira kuri channel yanjye, nubwo nabahaye VPN ikora neza kandi yihuta, ikora kuri ahantu hose, ikora kuri MTN, kuri Tigo, kuri Mango, ewana ahantu hose ikora kabisa. Rero uyu munsi mbazaniye ku bantu bafite za telefone za Airtel, mbazaniye VPN ikora neza kandi baguha megabyte nyinshi. Ewana kuri MTN irakora, kuri Airtel irakora, kuri Mango irakora, ntaho hantu hose. Reka tuyijyemo turebe uko bimeze. Reka tuyijyemo turebe n'uko ikora, ngo kuko yitwa dore nguko uko imeze. Sasa rero ngiye nkoresha Mango, urabona ko harimo Rwanda Mango 4G Limited. Sasa rero uko ngiye nkoresha Mango, mwebwe ntabwo abazifite nyine nabo barazikoresha, ariko batazifite reka zimbereke uburyo mushaka sava ya Airtel cyangwa ya MTN. Twagiye turamanuka dushake sava y'igihugu cyacu, kuko haba harimo ibihugu byinshi cyane, ntabwo mwebwe nyine biba bigoye mwana, biba bigoye kabisa, haba harimo ibihugu byinshi cyane kabisa, iby'abaturanyi, ibyo hanze biba birimo. Sasa rero dore by'umwihariko tutagomba kurenza ingoyi, tutagomba kurenza ingoyi. Dore ngaha mwabonye Airtel Network, Airtel Network News, aha dore ngaho nyine tu. Ahantu noneho hakora kuri MTN na Mango ni aha ngaha, ahandi ni aha ngaha. Aha habiri hakora kuri MTN na Mango, aha habiri naho hakora kuri Airtel nyine, Airtel ebyiri, uhitamo iyo sava ushaka gukoresha. Sasa rero ngo iyi application yitwa ngo iki? Tiye Play Store, Tiye Play Store urayishaka ukayibona, yitwa Tiye Monti. Ya Play Store tuyirebe, Tiye Play Store, Play Store. Ariko hari abantu bajya bambaza ngo earphone nta VPN zikora, mu zirahari nyinshi cyane, nyinshi rwose zirahari kabisa. Dore nguko uko yitwa. Ariko so reka tuvemo hano mwereke uburyo Play Store ariko imeze neza. Ngiye kuko nari nsanzwe nyifite, dore ngiyi hano. Nari nsanzwe nyifite nawe nteganye, uwo urajya Play Store ushakisha irindi jambo, iri jambo bahita bayiguha imeze gutya. Sorry, urajya Play Store ushakisha irindi jambo, si urireba? Yego. Noneho numara kuyijyaho, nimara imaze kwiyesitara muri telefone yawe, urahita uza usevinge nyine amasava nakweretse, iyo ushaka gukoresha MTN cyangwa Tigo, yego ariyo ukoresha. Dore ngewe nkonegita kuri Mango, urabona ko Mango ikora, urabona ko ibintu bimeze neza. Reka tujye kuri YouTube turebe. Urabona kuri YouTube ko ikora neza nta ribi, irakora neza nta kibazo. Irakora fresh kabisa. Easy peasy, extra cheesy. Die Knusperminis von Leerdammer. Dore channel yanjye, dore ngiyi bantu banjye, mujyeho ewana muyirebe, hariho ibintu byinshi cyane. Iyi ni videwo naraye mberetse uko mwakoresha VPN nshyashya. Iyi ni videwo iri kuri Ewa YouTube bantu channel. banjye, twakomeje, ngiye kubakubita nuza VPN nshyashya iri mu kazi bibiri na Ni iyi ngiyi kabisa. 24, igusaba Ahantu nta biba simu bimeze neza, n'amafilime menshi cyane kuri YouTube yanjye channel, ewana ni buri kimwe kabisa. So nizere ko mukomeze kugubwa neza, mukomeze kuba akazi kanyu kagenda neza, n'utuntu dushya ngenda mbakorera. Man, mumfashe iyi YouTube yanjye channel igenda ibona abasabo kabisa, byibuze turebe ko nanjye hano nagenda mbakubita utuntu tuza tumeze neza kabisa, sibyo? Sawa sawa, mukomeze mumere neza, sawa, mukomeze mugubwe.